Africa nyongere nkwifurize kugubwa neza buri mu bice bitandukanye wowe ubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda aho uri hose ku isi hatandukanye reka nkubwire nti amahoro y'Imana akomeze abane nawe tujye kugaruka n'ubusanzwe ku nkuru ya Bamporiki ikomeje kuvugwa mu binyamakuru n'ubundi bitandukanye ni inkuru yabanje kuvugwa ko yahagaritswe ku mirimo ye nyuma bikavugwa yuko akurikiranye n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB reka turebe kuri iyi nkuru yanditswe n'igihe cyahaye umutwe ugira uti Bamporiki ntiyemerewe kuviwe n'icyo amategeko ateganya ku mugoroba kuri uyu wa kane nibwo inkuru yasakaye ko umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco Bamporiki Edouard yahagaritswe ku mirimo ye kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho urujijo rwari rwinshi hibazwa icyo uyu mugabo yakoze cyatumye hagarikwa ku mirimo ye hashingiwe ku buryo yari asanzwe azwi nk'intangarugero mu gutoza abandi umuco n'indangagaciro zibereye umunyarwanda nyawe bidatinze urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwatangiye iperereza kuri Bamporiki aho akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo ubutumwa bwashyizwe ku rukuta rwa Twitter rwa RIB bugira buti Bamporiki Edouard hari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo iperereza ku byaha akurikiranyweho rikaba rikomeje mu gihe afungiwe iwe mu rugo ibi kandi byakurikiwe na tweets yanditse Bamporiki kuri ku rukuta rwe rwa Twitter aho yasabye imbabazi yemera iki cyaha asaba imbabazi abanyarwanda yewe asaba n'imbabazi umukuru w'igihugu waje no kumusubiza mu bisubizo yamuhaye yanamubwiye yuko no guhanwa nabyo bifasha ariko si ibyo tugiye kugarukaho ahubwo tugiye kugaruka ku cyo itegeko rivuga kuri iki gihano yahawe ibi bisobanuye ko mu byo umugenzacyaha yategetse Bamporiki harimo no kutarenga imbago z'urugo rwe itegeko rivuga iki rero itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'ishinjabyaha nomero 027/2019 ryo kuwa 19 z'ukwezi kwa 9 2019 niryo ryashingiweho Bamporiki afungirwa iwe mu rugo ingingo yaryo ya 67 ivuga ko mu gihe cy'iperereza niyo haba hari impamvu zikomeye zo gukeka ko umuntu yakoze icyaha cyangwa ko yagerageje kugikora umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha bashobora kutamufunga bakamutegeka ibyo agomba kubahiriza ingingo ya 80 y'iri tegeko ivuga ko ku rwego rwose rwikurikirana cyaha iyo hari impamvu zikomeye zituma umuntu ukekwaho icyaha ukekwaho ashobora kudafungwa agategekwa ibyo agomba kubahiriza bimwe mu byo ashobora gutegekwa ni ukuba mu karere kaho uwamutegetse ibyo agomba kubahiriza akorera kubuzwa kujya cyangwa kutarenga ahantu hagenwe atabiherewe uruhushya n'uwamutegetse ibyo agomba kubahiriza kutajya hanaha cyangwa kutaba ahantu ku gihe iki n'iki kwitaba urwego rwagenwe mu bihe byagenwe kwitaba igihe bitegetswe gutanga ingwate kugenzurwa hifashishijwe ikoranabuhanga no gushyikiriza ibyangombwa bye urwego rwagenwe nta muntu ugomba gutegekwa kwitaba ku mukozi wagenwe igihe kirenze amezi 6 ku byaha by'ubugome n'amezi arenze 3 ku byaha bikomeye hashingirwa kandi no ku ngingo ya 66 mu bijyanye no gufata no gufunga ivuga ko ukekwaho icyaha akurikiranywe adafunzwe ashobora ariko gukurikiranwa afunze iyo hari impamvu zikomeye zituma ukekwaho icyaha amategeko ahanisha nibura igihano cy'igifungo cy'imyaka 2 icyakora ni igihano giteganyijwe kitageze ku myaka 2 ariko kitari munsi y'amezi 6 umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha ashobora kuba afunze ukekwaho icyaha iyo atinya ko yaturuka ubutabera umwirondoro utazwi cyangwa ushidikanywaho kuba mufunze mu gihe agitegereje icyemezo cy'umucamanza aribwo buryo bwonyine bwo gutuma ukurikiranywe adasibanganya ibimenyetso cyangwa se ngo yotse igitutu abatangabuhamya n'abakorewe icyaha cyangwa se habaho ubwumvikane hagati y'abakurikiranywe n'ibyitso byabo
iyo kandi iryo fungwa ari bwo buryo bwonyine bwo kurinda ukurikiranywe bwo gutuma inzego z'ubutabera zimubonera igihe zimukeneye bwo gutuma icyaha gihagarara cyangwa se kitongera gusubirwamo mu gufata icyemezo cyo gufunga umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha yita no ku zindi mpamvu zaba izirebana n'imyifatire y'ukekwaho icyaha ubwoko bw'icyaha n'uburemere bwacyo cyangwa niba ikigamijwe mu gufunga ukekwaho icyaha kidashobora kugerwaho hakoreshejwe ubundi buryo iyo ukekwaho icyaha afashwe ariko mu rwego rw'iperereza ubugenzacyaha cyangwa ubushinjacyaha bugasanga nta mpamvu zikomeye zo gukeka ko yakoze icyaha cyangwa ko yagerageje kugikora ahita arekurwa icyo cyemezo gishyirwa mu nyandiko ukurikiranyweho icyaha akagenerwa kopi abaturage bo mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro I Nyarutarama mu mujyi wa Kigali barashinja ubutabera kubogamira ku buyobozi nyuma yaho imanza zabo zagombye gufatwaho ibyemezo urukiko rukagenda ruzigizayo byato na hato Eric bagira ubusa afite inkuru irambuye abo baturage bashinja ubutabera kubagamira ku mujyi wa Kigali nyuma y'ibihe bitandukanye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rusubika isomwa ry'imanza zabo kandi rwarazipfundikiye kugeza uru imanza zabo urukiko rwazigabanyijemo ibice bibiri ku isonga hari itsinda ry'imiryango 22 ari nayo yabanje mu buhuza n'umujyi wa Kigali bukananirana bagakomeza mu nkiko itsinda rya kabiri ryo rigizwe n'imiryango 74 isonga ku itsinda rya mbere ryari riteganijwe ku itariki 8 z'ukwezi kwa kane urukiko rutangaza ko dosiye yabaye ndende ruyimurira kuri uyu wa gatanu tariki 6 z'ukwezi kwa gatanu byaje gutungura no umujyi wa Kigali haburi iminsi ibiri wandikiye urukiko rugaragariza ko hari abantu babiri basabye guhabwa ingurane y'inzu ibaruwa y'umujyi wa Kigali rya Amerika rifiteho kopi yasabaga gusubira mu buhuza nabo baturage ivuga ko hari abaturage babiri bayandikiye bifuza kuva mu rubanza bagahabwa ingurane ikwiye y'inzu ivuga ko bishoboka ko hari n'abandi bashobora kwifuza inzu abo umujyi wa Kigali washingiyeho ubusabe bwawo ni Felix Twagirayezu n'umugore we Clementine w'amahoro bo mu itsinda rya kabiri batabaye ababuranye mu itsinda rya mbere abatwabahamagaye kenshi tugamije kumenya niba ibaruwa igaragara muri dosiye isaba inzu ari iyabo nta n'umwe watwitabye ibaruwa y'urukiko dufiteho kopi rwahise rufata icyemezo ko hazabaho umuhango wo gupfundura urubanza rwo mu itsinda rya mbere bwana Jean de Dieu Shikama n'umwe mu bafite imitungo minini minini y'Inyarutarama ari mu itsinda ryagombaga gusomerwa kuri uyu wa gatanu avuga ko ibyabaye bidasanzwe ku bwanjye jyewe ikintu cyabaye nakita ko ari skandali ntabwo urubanza rwapfundikiwe rushobora gupfundurwa nibyo birashoboka iyo haza kuba umwe mu baburanye muri rwo aza kubisaba koko ariko mu by'ukuri twatunguwe no kubona umuturage utari muri urwo rubanza asaba ko yahabwa ingurane yisumbuye ko yaragenewe ibyo bintu bikaza bikafekta urubanza rwacu bikayirugiraho ingaruka bwana Shikama gakomeza abwira ijwi rya Amerika ko hari ibyo yabonye mu cyemezo cya perezida w'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge bidasobanutse none ikintu cyanantunguye ni ukureba uburyo ki umujyi waba wahumye amaso urukiko rugafatira icyemezo ku muntu utari umuburanyi mu rubanza nari nzi yuko akarengane meze mu imyaka 7 kageze ku musozo ariko ndabona n'ubundi bigikomeje kuba kagaterera nzamba muramvuga Madame Yvonne Witije nawe ari mu bagombaga gusomerwa kuri uyu wa gatanu arasa n'uwabuze ayo yacira nayo yamira ubutabera bwo numva n'ubu ntakirimo kudufasha aho kugira ngo wumve ko ka buri wese hazi twamaze gusenyerwa turasembera turakodesha mu ino minsi imeze nabi ubukene bumeze nabi nta gukongera kubona byose rwose n'ubundi ntacyo ubutabera butumariye sinzi inzego twakwiyambaza cyangwa se mukatugira ubuvugizi nk'abanyamakuru twemera mwadukorera ubuvugizi bikagira ukundi byajya nuko ntabwo twakongera kubona ntabwo byabyoroshye ubuhuza bwo n'ubundi ntacyo twavanyemo twabonye ari ugutinza abantu batudindiza ntabwo nibaza ko twakongera kwemera ubuhuza umunyamategeko Innocent ho kubwayo yunganira ababuranyi mu matsinda yombi ku kigero hejuru ya 80% hari byumvikana nk'amayobera kuri we mu cyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ni gute umuntu udafite inyungu na nyine mu rubanza ibyifuzo bye bigira ingaruka mu rubanza atari mu muburanyi n'ikibazo cyatse kuvuga ko nubwo bakize yiriye rumere uveritire cyangwa se kongera gupfundura urubanza harimo ikibazo kijyanye na procedure aba baburanye baburana bashaka bose nta n'umwe uzitaba niba bashaka bazabyihorera kwitaba urukiko rubura icyo rukora ni ukuvuga ngo ibaruwa bashingiye mu mujyi wa Kigali n'ubusabe bw'umujyi wa Kigali bushingiye ku busabe bw'undi muntu atari mu rubanza umunyamategeko ndiho kubwaye akavuga ko mu cyemezo cy'urukiko habayemo ubushishozi buke ndabonamo icyo bita negligence y'abacamanza uburangare bw'abacamanza bwatumye bafata icyemezo kitari ebanze icyemezo kitari gikwiye kuko bakagombye kubanza bakareba ngo uyu usaba kongererwa inzu n'umujyi wa Kigali
baburana muri urubanza bakazabara no bakorera uvertire baza kubaza wa muturage kandi bakana precisa mu cyendezo cyare uvertire cyangwa se cyo gukonja upundura urubanza abagapundura urubanza kuri nimero y'urubanza rw'umuturage wasabye kongererwa inzu gusa kuri inshuro umujyi wa Kigali wifuza gusubira mu buhuza ababuvuyemo ntibakozwa n'ingingo kuko ku nshuro ya mbere ibiganiro byabaye amasigara cyicaro ntabwo bari kujya gufata umuntu utari umuburanyi muri urwo rubanza ngo abari we bifashisha basubira mu rukiko gusubira mu biganiro ariko ngiye ku giti cyanjye ntabwo nshobora gusubira mu buhuza kubera ko nubwo twahujwe mu bushize nta kintu gifatika twagezeho nta mpamvu yo gusubira mu buhuza rero njyewe niba bashaka ubuhuza bampamagaye ko bafite nomero zanje za telefone aho ntuye ko bahazi bakaza bakambira bati ku giti cyane bati kubera ko ukiri mu rubanza kandi ubuhuza ubushize bwarananiranye turagushaka tuganire ni ngombwa ko mbanza kubitegekwa n'umucamanza ijwi rya Amerika ryashatse kumenya icyo ubuvugizi bw'inkiko buvuga kuri iyi ngingo bwana Harrison Mutabazi uvugira inkiko yatubwiye ko mu rwego rw'amategeko bidashoboka ko yagira icyo atangaza ku manza inkiko zitarafataho ibyemezo gusa yagira inama abaturage ko aho badasobanukiwe bashobora kugana mu bugenzuzi bw'inkiko bukabafasha iki kibazo cyo muri Nyarutarama gifata umuzima mu mwaka w'2017 na magingo aya kirafata ku miryango isaga 1400 umujyi wa Kigali uhati abaturage kwimukira mu mazu ya busanza yubatswe n'umushoramari uvuga ko batuye mu kajagari bamwe barabyanze bahitamo kugana inkiko bavuga ko umujyi wa Kigali utubahirije iby'amategeko ateganya urubanza ruzapfundurwa ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka Eric Bagirubusa, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Eric Bagirubusa, urakoze.